kumugabanya noneho habura ibyumweru bibiri ngo ubukwe bube aza kwica mama we yaje kwica mama wiwe habura ibyumweru bibiri ngo ubukwe bube yica mama we umubyara yego mama w'umubyara umugabo wawe yego banyure nkagira ubwoba nari naratinye kukivugira kuri kamera ariko ngiye kukivuga ndibuka igihe kimwe umumama wo mu rugo rwe yakundaga kunyurira akambwira ngo nyoko yanyibiye amasafuriya nkuko azajyuza kumbwanagira imbere ubugihe yayibiye sinyazi arabimbwira mama ajya gupfa nta n'ubwenge nari mfite ariko igihe kimwe yaramfasha arambwira ngo ninitunganye turajyana mu isoko baremeraga isoko ahantu kure cyane yari kuva mu murenge tujya mu wundi turagenda amfata ukuboko turagenda tuza kugera ahantu twari dutuye arambwira ati ngwino hano nkwereke turatambika turagenda tuhageze anjyana aho mama bamushyinguye arangije arambwira ngumva nkubwire Rui ntuzongere kumbwanagiraho kuko ntago ndi nyoko ntuzongere kumbwanagiraho kuko ntago ndi nyoko dore nyoko nguriye ahari n'ujya ukenera kubwanagira ujya uza kubwanagira ahangaha kukwereka imva ye yego nicyo kintu cyanteye igikomere kintera igikomere cyane buri ikindi kintu cyaje kongera kuntera igikomere cyane burangiye najyaga nkunda kwimahoro neza nk'umuntu yambabaza nkamubwira nti nababaye rimwe nkimara kubura mama nzi ko na data yabuze nta wundi mubyeyi nzongera kubona ariko naje kubona hari ikindi kintu kibabaza buriya kuburisha ubwenge ku mwana w'imfura ni ikintu nacyo kibabaza buri ikintu cyo kuba umwana wanjye yarabaye kure cyarambabaje mu buryo cyangwa no kumvamo nta mabukwe ngira nta data bukwe ngira nta nyogokuru nta sogokuru nkavuga nti ubundi ubu ndi muntu ki mperereye hese wari umugabo wawe mwabyaranye umwana wa mbere akimara kwica umubyeyi we uruva hajyaho igihe cyo kujya gushyingura umubyeyi mujya gushyingura umubyeyi nk'abavandimwe b'uwo mugabo babyakiriye gute nageze muri bwa buzima muri rwa rugo ibibazo bimbana ibibazo noneho bari barambarije inkoni bita agacoca mbwakazi ko kujya nkubitwa bambariza inkoni yitwa agacoca mbwakazi yo kujya nkubitwa kuko njye nibazaga ikintu nzira muri urwo rugo n'uburyo bamfataga nabi n'uburyo bampangayikishaga n'uburyo bambuzaga amahoro nkibaza ikintu nzira bikancanga bose bakubwira ko wakuziza iki bo uwo mumama naberagaho muri urwo rugo ajyaga akunda kunyurira akantu hagati yajyaga akunda kumbwira nagezeho nsanga muri umunange yambaye ubusa ari kurira ndamaze wabaye iki ngo wapi washatse ufite imyaka ingahe yari 16 ubu ntabwo wamfashe ku ngufu nabyaye mfite imyaka 16 yego ntabwo yamfashe ku ngufu kuko urebye umuntu bamuvuga ngo mugiye kubana hari abantu bafite siyasa nyinshi ukavuga ati n'ubundi tuzabana nuko yego kandi urumva umuntu ufite amayeri nk'ayo yo kwica aba afite ibintu nyine by'uburyarya bwinshi utapfa kumenya kuko umuntu abakwereka urukundo ukabona n'umuntu mwiza n'ubuzima tuba twarikuriyemo twarakuriye mu miryango ntiturebe ni muntu ki Mujawayezu Marie Louise ni umuntu ki Mujawayezu Marie Louise ni umuntu wakuriye mu buzima bugoranye nakuriye mu buzima bugoranye nabaye imfubyi mfite imyaka 7 yego mba mu buzima bubabaje cyane muri ubwo buzima bwo kuba imfubyi mfite imyaka 7 yego ubuzima bwarangoye nkajya mburaho kurara nkajya ndara hanze yego rimwe na rimwe ukabona ngenda ariko nkaba ntafite ahantu ndara nkabona ibishuri bidakinze nkaryamamo se cyangwa se yamaze ububatse batarasakara akaba ariyo ndaramo ubuzima burangura naje kugera igihe nkajya ndwara amavunja mbese ibi bintu bigoye cyane mbukuriramo imyaka imaze kuyigira imbere nza gukenera kubaka urugo ngira umukunzi gutereta yego none amaze kugira umukunzi bizana ubwo nyine biza kutagenda neza antera inda ariko ataranshaka noneho gusa ntabwo icyo gihe cyo guteretana baguteretana muteretana nyine umva kugira ngo mbere yuko mwubaka urugo muranza mugateretana wari ukiba mu buzima bwo hanze iyi nari nkiba mu buzima bugoye cyane bwo hanze ngize umugisha arankunda nyine ngo nshake biba ngombwa aza kuntera inda ariko nubwo yanteye inda arambwira ati reka dukomeze noneho tuzubakana urugo ubwo twahise dutangira umushinga nyine wo kubaka urugo
tumaze gutangira umushinga wo kubaka urugo dutegura ubukwe dutumira imiryango ibintu nk'ibyo nyene none habiri byumwe rubiri ngo ubukwe bube aza kwica mama we yaje kwica mama wiwe habiri byumwe rubiri ngo ubukwe bube yica mama we umubya yego amaze kumwica bangombwa baramufunga baramukatira burundu baba muri gereza arakatiwe burundu yego noneho ubwumva nyine nahise nsubira muri bwa buzima nari ndimo mbugumamo buzima burakomeza burancanga bumbana bubi bimbana ibibazo njya gukora ububoyi nza hano mu mujyi wa Kigali nza gukora ububoyi ubwo nyine buragorana saharu yakuganiriza bakwereka buryo cyazaba umubyeyi wawe akakwereka buryo cyo nta kibazo uzagira nuko nyine ugakomera ukumva muri kumwe ariko buryo umuntu ni mugari hari jya barimo kuryarya naje kubona ko nta rukundo yarafite kuko yaza kugira urukundo aba yarabyibura ntago aba yarisha umubyeyi we kandi none ikintu kibabaje kikanatera n'agahinda nta nubwo umubyeyi yaramubyaye umubyeyi yari ingumba ntago yarigeza byara aramufata ajya kumugura muri Aruferina kumugura yego yamukuye muri Aruferina kwa kuri nyine bajya gukura abana muri Aruferina mu adopta ntago kumugura aramufata aramwigisha asoza kwiga ariko amuhemba icyo amuhemba kumwica byabise nyine bintera ubwoba numva ngize ubwoba ngira gahinda kesi ndababara ndahangayika mburi icyo nkora ubwo icyo gero nakoraga ubuyede anakoraga akazi ko mu rugo numu mama wangire neza Imana izamuha umugisha anyakirana n'umwana nkorayo igihe kiza kugera nyine ubwo igihe cyo gukora mu rugo kirangiye nza kubaka urugo undi wese kabiri yego mu kubaka kwawe ufite ufite imyaka 16 yego 16 urugo rugendo byagenze bite urabona mu mwana w'imyaka 16 ntago wagize amahirwe yo gukorera mu muryango hari ibintu byinshi byo mu ngo utabuzi bya muri icyo gihe urugo rwawe rwarumeze rute wamenyaga kwitaga ku mugabo neza ntago nigeze ndujyamo ntago wabyumvishe twarabyaye tumaze kubyara dutegura kubaka urugo yego duteguye kubaka urugo yica umubyeyi we habura ibyumwe rubiri ngo urugo rwubakwe mu byukuri ntago twigeze tubana ntago twigeze rwa rugo turwubaka kandi wambwiye ko utarufite ahantu ho kuba kijya gutera inda wabagahe icyo gihe antera inda nagendaga ncumbika hirya no hino ariko nyine turi gutegura ubukwe yego turi gutegura ubukwe nagiye kuba kwa data wacu kwa soni yego nagiye kuba kwa data wacu turimo dutegura ubukwe mbo noneho nkimara kubaka rwa rugo rundi nyine mvuga ngo ngiye kubaka urugo yego mu rugo ndubamo ndakora nshaka umugabo usanza gushaka umugabo nawe w'impfubyi turakora tubana dukodesha turavuga ati reka dukore uko dushoboye twiteze imbere tureke ko hari icyo twagira ko nta kindi kintu cyo kureba twari dufite turakora tugera aho tugura ikibanza ndacuruza ibitenge bise ntangiye nange kwiyumvamo ko ndi umuntu utangiye kuzamuka utangiye kugera aho ngera nyine yego noneho muri bwa bucuruzi bwanjye wa mwana aza kuba umujura ariko sinabimenya wa mwana byanye wa wundi na wa wundi uri muri gereza wishe nyirakuru uwo mwana aza kuba umujura sinabisobanukirwa noneho akajya nyiba nagera mu isoko naza nkasanga ibicuruzwa najyanye sibyo ngaruye bikancanga ahubwo asanga ndi gushwana n'abacuruzi nkabwira uwo mwaranyibye sinamenya ko umwana wanjye ari wunyiba noneho naje gusobanukirwa ko ari wunyiba n'ubundi ngeze mu marembera bisa nkaho byandangiranye nyine bisa nkaho rwose ntagaruriro mfite ndahomba maze guhomba barantereza cyamunara ibibazo noneho wa mwana amaze kubona ko kurya tutarya batangiye kudusohora mu nzu mbese ubuzima nyine bwatubanye bubi nibwo yashotse kwiba hanze aye nibwo yashotse kwiba hanze kuko yaratekereje avuga ati wacu ikibanza baraguze ngo bagiye kubaka narabibye bagera aho bahomba barabatereza umwana wagiraga gutya n'imyambaro yanjye akayijyana akagira gutya imyenda y'umugabo akayijyana mbese nahuye n'urugamba rukomeye nawe bibaza umwana washakanye kugira ngo akore ibintu bimeze gutyo ibibazo bikomeye none umwana amaze kubona ubuzima buducanze bubaye bubi abone iwacu nta kintu cyo kwibayo kigihari nibwo yashotse inzira ajya kwiba hanze nshaka abayobozi baramuganiriza umwana aratunanira nshaka ababyeyi baramuganiriza umwana aratunanira biza kuba ngombwa nyine kubera kwiba cyane nawe baramufunga asanga se muri gereza ubu nawe ari muri gereza z'abana yarakatiwe nawe ari mu gihano yarakatiwe
umva numva ni ibintu mbese bingoye bimpangayikishije binababaje cyane usikugira ngo ugize umugabo agize ibidega ugize umwana agize ibidega none hano ikintu njya nitekerezaho nkakurura nkumva mbese nkumva ni ikintu ntabone ikicuro nkishyira muko ndatekereza ngo nta mama ngira yego nta papa ngira nta mabukwe ngira nta data bukwe ngira nta nyogokuru nta sogokuru nkavuga ntubundi ubu ndi muntu ki imperereye hese bikancanga none nifite na musaza wanje wenda najyaga ngira nk'ikibazo nabyara kampemba nabyara akaza akambwira ati mushiki wanje ejo bundi muri covid naho barapfuye tsigarana mu buzima bungoye bubabaje cyane yego urabona muri urugo rwo washatse mu rwa kabi washatse yego naga urugo rwa kabi kwagurwa me ntago warugezemo n'urwa kabiri kuko uwo mwana washakanye bwa mbere wazanye mu rugo umugabo yamufataga gute yaramwakiriye neza kuko urabona umwana uba warashakanye abana n'umugabo utari se biramutse hagize nk'ikosa riboneka aho kugira ngo bafunge umwana bafunge umubyeyi yaragerageje kuko nawe yigeze yanageraho noneho abonye ko umwana ari kutwiba mana we mbona biramurenze mbona arariza araturitse areze kuko umugabo wanjye n'umuntu wagiye mu bintu by'ikirokore nyine yishyira mu bintu by'ikirokore cyane akajya abwira Imana ati Mana kubera iki wangeragereje ku mwana koko nukugira ngo nzitwe umugabo w'igisambo se nukugira ngo bizagende mbese nawe ukabona ni ibintu bimuhangayikishije ariko akirinda kuba yagira ikosa yakora ngo bitazitwa ngo ntagari papa wiwe ariko umwana twaramugoragoje biranga nimba ari za karande z'imiryango nimba ari ibiki sinamenya ngo ni ibiki wari umugabo wawe mwabyaranye umwana wa mbere akimara kwica umubyeyi we uruva hajye bayi gihe cyo kujya gushyingura umubyeyi mujya gushyingura umubyeyi nk'abavandimwe b'uwo mugabo babyakiriye gute abavandimwe n'uso uwo mugabo abavandimwe arabagira kandi yarakomotse muri Rufina se tuzahana komoka uragenda ugafata umwana muri Aruferina mu byukuri ubukuye muri Aruferina ariko ntabwo ubuzi ngakomoka hehe ahubwo wenda bakaba bimbaza ngo imiryango y'uwo mugore byagenze gute y'uwo mubyeyi nyine imiryango y'uwo mubyeyi yo nyine icyo yahise ikora yahise incayira impagaso pirambwira uti umugabo wawe ibyo akoze uramubonye urabibonye twamugiriye impuhwe turamurera turamwigisha ibyo duhembye nibyo ubu saha izi ngizi wa mwana muri bya bidega yakoraga umuryango waragiye uranca ari uwo nkomokamo ari uwo nawe ubwe akomokamo barambwira ati reka ntuzigere ugira n'icyo utubwira kuko nageze aho ngaho umwana yajya akora n'ibidega byinshi nkavuga nti iyo nza no kugira umuntu byibura nakinginga akamumfasha nkareba ko byibura yamumara n'ibyumweru bibiri nkaruhuka ariko ntaho kuvugira nari mfite nari kuvugira hehe noneho wa muryango wo kumumama w'umubyeyi nyine mabukwe ho sinaye no guhingukayo nahingukayo se mvuga ngo iki wakaba uhingukaho byibura n'umwana wabakomotseho yarabaye muzima ukavuga ati byibura twarareze naye n'umwana wabakomotseho niko yabaye abantu twicaranye agahinda kenshi birumvikana n'umwana wabakomotseho niko yabaye ni ibibazo urabona mu buzima wabaye nk'ubwo bwo kutagira ahantu uba hari ubuzima bubi uba warabayemo ntago we wagiye wihuta cyane ntago wagiye utuganiriza nyine mu ncamake winjira mu bintu neza utubwira ati mu buzima nabayemo muri iyi myaka iyi niyi kameze gutya mbere na mbere nkimara kuba impfubyi nabaye impfubyi mfite imyaka irindwi papa wanjye bamwishe mu ntambara 98 mama wanjye ahita apfa noneho mama wanjye aza gupfa reka nyine ubwo ubuhamya mburambure neza nuko mba ni guca muri makeya nyine kubera iminota kwanga kurya iminota nacyo rambura tubwire nyine mu magambo arambura yego noneho mama wanjye aza gupfa ariko afite undi mwana yabyaye utatuvukaho kuri papa noneho mama wanjye apfa turi batoya noneho akimara gupfa nibwo twatangiye kwibana mu nzu noneho twibanye mu nzu nicyo nshaka kugaruka kuri hahandi tumaze kwibana mu nzu abaturage bakajya bagenda bagatuka imiryango yo kwa papa kuko iyo kwa mama yo yari ntayo bakabwira ati bari abana babayeho kuriya bimeze biti
murabona buri abuzima mwitwa ngo murabafite ari ubuzima bwiza none imiryango imiryango yacu ikabasubiza ngo bari abana nabacu turabizi ariko harimo ikibyarirano ntago twabafata ikibyarirano ngo n'ubisaza umwana wundi mama wacu yabyaye papa wacu akimara gupfa nyine yego yego noneho baravuga ngo nta kintu badufasha twafataga ndibuka mama wanjye yapfuye mu nzu dufite umufuka w'amasaka gusa twafataga amasaka tugasekura mu isekuru tukayungura tugateka igikoma byahinda abantu bigira ukwezi kukarangira tutarakora ku biryo ari igikoma tumwe n'uno twasekuye mu isekuru ukwezi kukarangira none hari umukecuru mwiza imana izamuha umugisha na n'ubu ngo baracyariho aratureba kuntu twagwaye amavunja agahinda karamwica aratubwira ati se mwabana mwe kuki muri aha kandi mufite imiryango ikibazo n'uyu mwana wundi kandi ubwo yari muto yarafite umwaka ubwo tubana nawe nawe nk'icyo gikoma ati n'uyu mwana wundi mama wanyu yabyaye turamubwira ati umukecuru tutagira n'icyo dupfana aravuga ati reka mfate uno mwana njye kumurera noneho wenda byibura tuzarebe ko ngaho noneho ya miryango yanyu izabakunda cyokora umwana umukecuru aramufasha aramuheka aramujyana ajya kumurera ya miryango nyine iramwarira avuga ati se n'ubundi ko twavugaga ari wa mwana akaba agiye ati reka tubagabane hari ba data bacu babiri ubwo narindi kumwe na murumuna wanjye ubwo murumuna wanjye kwa data wacu umwe nanjye njye kwa data wacu wundi yego yababa we nageze muri bwa buzima muri rwa rugo ibibazo bimbana ibibazo noneho bari barambarije inkoni bita gacoca mbwakazi yego gute ko kujya nkubitwa bambarize inkoni yitwa gacoca mbwakazi yo kujya nkubitwa yego noneho bavomaga nko kuva hano mbese bavomaga ahantu cyane guturuka inyamatete kujya cyanyira amazi hakoreshwaga nk'amasaha atatu bakankorera idomoro ndi uwo mwana mutoya nkagera mu rugo ntuye nka gatatu none nagera mu rugo ntuye nka gatatu ati watinze yego geruza ni ka gacoca mbwakazi mana we bakankubita bakankubita ibibazo bimbana ibibazo bari boroye ingurube aho kurya nkajya kurya ibiryo by'ingurube nkajya gusangira n'ingurube wakubwira ko nari umwana w'umunyeshuri wigana n'abandi bana ariko ntago nari nzi kwisiga amavuta icyaricyo njyewe nisigaga avoka bari bafite ibiti bya avoka bikunda guhanuka bihiye njye nabona n'abaye urukushu n'abaye umweru nkajya gushaka avoka akaba arizo nisiga wajya kurya wowe ukasangira n'ingurube njye nasangiraga n'ingurube byari bazo nyine bari abantu bafite ibintu byinshi ingurube bakakunda kuzitekera ibitoki by'amaganda njyewe nyine ubwo naribwirizaga nta nubwo birirwaga banjyanayo naribwirizaga nkajya gusangira nazo noneho kugira ngo urugendo ruze gukomera cyane igihe cyaje kugera nyine baza kunyirukana kuko njye nibazaga ikintu nzira muri urwo rugo n'uburyo bamfataga nabi n'uburyo bampangayikishaga n'uburyo bambuzaga amahoro nkibaza ikintu nzira bikancanga bose bakubwira ko wakuzize iki bo uwo mumama naberagaho muri urwo rugo yajyaga akunda kunyurira akantu hagati yajyaga akunda kumbwira ngo ntukazajya uza kumbwanagiraho ngo n'ukuntu nyoko yanyibiye amasafuriya ngo ntukambwanagiraho nyoko yanyibiye amasafuriya ubwo ibyo simbizi sinzi iyo biva sinzi n'iyo bijya nkatungwa n'inkoni guhera ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere ubu mbese gusa ngeho ubwari ikintu kimwe njya nibaza nkavuga niko navuye iwabo ka gacoca mbwakazi barakajugunye gahoraga kabitse ahantu hamwe katahava nyine ko kwincoca ubwo nimba ari njye mbwakazi nyine nta wabimenya nuko noneho ubwo baje kunyirukana baje kunyirukana numva noneho birancanze burundu aho kujya niko kuhabura ubuzima burankomerana noneho ndavuga imbere y'uko ngenda kanjye kureba murumuna wanjye nawe muri rwa rugabamo nagezeho nsanga murumuna wanjye yambaye ubusa ari kurira ndamaze wabaye iki ngo wapi ngo imyenda yanjye yose ngo bayike baguye ngo barambwira ngo ningende ndavuga ntaho kujya mfite icyo gihe rero nibwo bakimara kunyirukana rwo n'umuntu wanjye yambwiye ati nuri naho ndi nta mahoro mfite ubwo bakwirukanye tugende tujye kuba mu nzu iwacu basize twaragiye inzu tuyibamo tubura icyo kurya tubura icyo kunywa inzara iratwica cyokora hari abamama beza bajyaga baza bakatugura ba mama bakunda kugira impuhwe buriya abamama nubwo bajya bashyira mu rwego bakavuga ngo abamama bagira amagambo ngo bagira gute cyokora batangaje nyine ko Yesu yazutse turabimenya ariko burya abamama bagira n'impuhwe abamama bamwe nibo bazaga bakareba ubuzima turimo bakareba ukuntu tubayeho kuko ati mama wanyu wari umuntu mwiza mama wanyu watugire neza reka tubagaburire ubuzima bwacu rero buza kugorana gutyo ku buryo ndibuka hari ahantu njya nibuka mpetse wa mwana wabyariwe na wundi wishe mpetse wa mwana nibwo nagize ubuzima noneho burangora nkajya nteka no mu idebe nkajya nteka mu idebe
uteka mu ide ha safuriya ngira nkateka mu ide kandi ubwo urumva bitashoboka natetse mu ide bigihe kinini kandi noneho iryo debe nkariteka mu nkoro ubuyede nakoraga ubuyede noneho narangiza nkabwi ubwo nyine twa dufite umuntu duturanye nkamubwira noneho ikintu ukiriye kumfasha wowe ugiye kunsigaranira umwana cyo giye twakoreraga 600 kuva mu itondo kugera saa 12 z'umugoroba ndumva 2 na mafaranga 3 kayakorera munsi hose 2010 twakoreraga 600 mu buyede umuntu wabukoze icyo gihe uzamubaze twakoreraga 600 noneho ubwo umuntu nasigiraga umwana namuhaga 300 nange nkatwara 300 ubwo urumva ntaga 300 yari bungaburire nkuru n'amafaranga yo kugura isafuri niho nahereye inteka mu ide yego wa murumuna wawe murumuna wanje wenyine ubuzima bwaje nawe kumucanga burundu ajya mu buboyi Kigali nta matelefone yabagaho ngo turavugana ntagira imana nkamubona gusa nyine ubu nawe yaje kubaka urugo nubwo abari ibibazo nyine yego nakunda ubuzima wabayemo bwo kubura umubyeyi bwo kuba nahantu ugera ho kuba n'iki kintu bwakwigishije bwanyigishije kubana n'abantu bose amahoro kuko ubuzima burimo abantu bamwe baragucira ariko abandi bakavuga ati nubwo uyu mwana atagereza ariko agerageza kubana n'abantu ugasanga nk'umwe arakugaburiye nk'ubu ndibuka kubana n'abantu bose amahoro ni byiza ndibuka ejo bundi badutereza ejo bundi badutereza ikibanza nyine kuri wa mwana mu kutwiba baradutereje ariko asigara ideni ry'50,000 ndayabura ndayabura burundu ibaze 50,000 ndayabura ariko kubera kwa kubana neza n'abantu mu mama duturanye ahari hose Imana izamuha umugisha mama donda wugusabiye Imana izawuguye yaraturebye agahinda karamwica atabantu bigaburiye abantu bafite uko babaye kubera iki kubera ko nagerageje nange kubana neza abara ya mafaranga arayafata ajya kwishyurira buraro byanyigishije kubana n'abantu bose amahoro wakwanga uwagira gute ariko ukagerageza mukabana amahoro hari abahantu wagiye ujya kuba bakagufata nabi mu buzima bubi kandi abandi bana babo bafata neza yego ahantu nabaye bakamfata nabi n'urwo rugo ubwo nakubwiraga ni narabarijwe agacoca mbwakazi bari barambarije inkuru itwa agacoca mbwakazi ariko ahandi hantu nagerageje kuba aho kwa data wacu nabaye nenda gukuba ku rugo Imana izabaha umugisha baragerageje mu bushobozi bwabo fite umumama mwiza agerageza akamfata kimwe n'abana be ariko nabo nyine umuntu ni mugari bamaze kubona umuhungu amaze kwica umubyeyi we turatwe ntacyo kugufasha dufite genda turabona twagufasha neza tuzakurera mpaka tukurerane n'umwana genda nyine usubire mu buzima nk'ubwo wari urimo ariko ahantu nyine bagerageje kumfata nabi cyane n'urwo rugo nabanjemo nkiri umwana kuko noneho bashyiragaho n'akantu ko kunyurira ibintu nkumbangiza ubwoba buriya rero ikintu cyakubayeho Ingiki bagucyuriye ukagira ubwoba ikintu banyuriye nkagira ubwoba nari naratinye kukivugira kuri kamera ariko ngiye kukivuga ndibuka igihe kimwe umumama wo mu rugo yakundaga kunyurira akambwira ngo nyoko yanyibiye amasafuriya nkuko azajya kumbwana agira imbere ubwo igihe yayibiye sinyazi arabimbwira mama ajya gupfa nta n'ubwenge nari mfite ariko igihe kimwe yaramfasha arambwira ngo ninitunganye turajyana mu isoko baremeraga isoko ahantu kure cyane yari kuva mu murenge tujya mu wundi turagenda amfata ukuboko turagenda tuza kugera ahantu twari dutuye arambwira ati ngwino hano nkwereke turatambika turagenda tuhageze anjyana aho mama bamushyinguye arangije arambwira ngumva nkubwire Rui ntuzongere kumbwana agira kuko ntago ndi nyoko ntuzongere kumbwanagiraho kuko ntabwo ndi nyoko dore nyoko nguriye ahari n'ujya ukenera kubwanagira ujya uza kubwanagira ahangaha yego nicyo kintu cyanteye igikomere kintera igikomere cyane buriya ikindi kintu cyaje kongera kuntera igikomere cyane buriya njyewe najyaga nkunda kwimahoro neza nk'umuntu yambabaza nkamubwira nti nababaye rimwe nkimara kubura mama nzi ko na data yabuze nta wundi mubyeyi nzongera kubona ariko naje kubona hari ikindi kintu kibabaza buriya kuburisha ubwenge ku mwana w'imfura ni ikintu nacyo kibabaza buriya ikintu cyo kuba umwana wanjye yarabaye kura cyarambabaje mu buryo cyangwa no kumvamo kuko nagitekereza ko nkabona mbuze imfura nkabona uzi umugabo iby'umugabo byo ntago mbibara kuko ntago twiye tubana kandi uw'imana yanshumbushe ndayishima iby'umugabo byo ntago nigeze mbitekereza nkabona nta mama ngira
nibyo nabuze nkubwira nta papa nta nyogokuru nta sogokuru nta kinawe nta kimusaza wangire nifite ngaho na warapfuye nicyo kintu cyambabazaga ngabwira ni numwana wanjye narinzi ko ari we byiburuzampoza marira akabyara abana nkishima ngabwira ni dora abantu bakomoka kuri uyu muryango nubwo ari ugiye buheri heri nibyo bintu nabonye byambabaje cyane mu buzima yego yabera gusabye imbabazi cyangwa mukiyunga inde uwo mubyeyi wakubwiye ngo ntuzongere kumubwanagira hinyuma oya aho gutageza kubwanagira kuyiririmbi rya mama wawe ahantu batuye kubera ko ariho dukomoka iriya kuva nagenda gutya ndi gushakisha imibereho nkagwa ku rugo ntago turongera guhura pe yewe n'abantu wenda hari igihe bagira gutya nkumva hari umpamagaye kuri telefone ntago yari yampamagara yego urumva nk'umuntu gawa kubyariye umwana wa mbere hari gikomere yaguteye icyo gikomere cyabo cyaje cyagize ingaruka kuri uwo mwana wawe ibyo bikorwa byo kugenda yiba ikorwa nyine bidashimishije imiryango cyangwa bibangamira rubanda cyabaho cyaturutse njyewe nanjye mbyibazaho cyane nkabwe se ni karande ese yaba se wenda umwana wenda hari abantu hari bamuha amateka mbese nanjye ubusayize ubu tuvugana byambereye uyu umwana afite imyaka ingahe agize 17 ni umusore yego urumva ni umusore imyaka 17 ni myinshi ni umusore ni nk'aya magambo abaturanyi bawe bagiye bakubwira bagukomeretsa bigende kuri wa mwana wawe abaturanyi bo bareke mana we abaturanyi bo nyine ubwo bahita bivugira ibyabo urabona nyine mbere umwana akinyiba urabona iyo umwana kwiba abamukoresha nabo muri kumwe kuko umwana ntagashobora kukwiba ikintu ngakirenza kijyane reka arafata agahereza umuturanyi noneho abaturanyi naratakaga nkavuga ngo umwana aranyiba ngo reka nyine bakabigira ukundi kuntu bakananuka bakambwira ati reka ni ukuri atari se nyine bakabigira birebire nyine urumva ntabwo byabura bikankomeretsa nkirirwa ndira hano igihe nigeze no kugambirira kwiyahura kubera ibintu bankoreraga nkatekereza nkavuga mana umwana arananiye maze rero umwana nk'uwo ntatana no kugira inshuti nyinshi z'abagore kandi buriya abagore tujya tuba abana babenye hari aho tugera uruhande rwiza tukababeza mbese ntabwo abagore baravanze ubundi umuntu w'umugore aravanze cyane abaturanyi barampangayikisha ibibazo nigeze najya no kuburana urubanza bo ntigeze najya kuburana urubanza kubera ukuntu babonaga bimeze noneho bakurura ko umwana nanamushakanye bakumva ko ubwo umwana tumufata nabi ndaburana baranamfunga mbese ni ukuvuga ngo iby'uwo mwana byaje kumenyekana mbese ari ibintu by'ibibazo gusa ndakubwiye ngo niyo buriya imana igica inzira twebwe tukibwira ngo hari ngo ni ibibazo ariko imana ikaba yaciye inzira yo kugutabara iyo bataza kuntereza ngo umwana abone bari kudusohora mu nzu ejo twabuze yo kwishyura abone ntaho kuryama dufite nta n'iki ntabwo aba yarashotse kwiba hanze aba yarakomeje akiba mu rugo gusa ntibizamenyekane ko wa mwana ari umujura bagakomeza byumva nyine ngo umwana ararenganywa naho abantu ibikomere byo aba ari byinshi cyane urabona nta bantu bagiye bagucira imanza bati nta burere wamuhaye umwana wawe abasore umva babura ntago babura rwose iyo babikubwira ngo babasubizaga iki narabwira namwe mwarabyaye nusi ubwo babasubiza ngo iki narabwiraga he muri kubwira ko umwana wanjye ntamuhaye uburere ariko nubwo ubundi abantu bagiye babyivangamo cyane ariko ngira ibanga urabona ibyo ngibyo byabaye papa wiwe yica umubyeyi we byabereye iyo ngiyo twari turi aho turi ubu nta muntu ubizi njye narwanije kugira ibanga bakajya bavuga ngo birurwana ngo ibice ariko nkaceceka kuko iyo nza no kubivuga kare wenda ngo mvuge ngo umubyeyi papa w'umwana wanjye yarakoze ibi wenda bamwe bari no kubizamuriraho bakavuga wenda ni karande cyangwa se ibiki ariko hari wasanga imana yaragiranga inyere ku muntu icyo ari cyo n'ubu ngubu ndakubwiza ukuri nta muntu nigeze mbitoborera natoboye ko umwana umugabo wanjye yishe nyina ngeze kuri kamera abantu bose bakubiswe n'inkuba umva baratungurwa noneho bakabona abantu barimo baratera komenti bakavuga ati uwo mubyeyi nanjye yaranyigishije ntabwo ari wowe gusa nanjye narababaye niho abantu batangiye bavuga ati imana yanjye bamwe baza no kunsaba imbabazi
kagira ambira ati tubabarire twaguhanyaga tutazi ibyari ibyo wasanga wa mwana ari karandezo kwase ubwo atagira naha komoka akaba ari nyine ugasanga mu miryango avukamo yose ari gucyo rimeze urumva umugabo mwabanaga uwo mwana wo watahanye mu rugo rugo ntaji ntago byamubangamiraga iyo umwana yajyaga gukora ibyo byaha byaramubangamiraga cyane byaramubangamiraga cyane ahubwo umugisha nagize ibyo byatangiye kuba ariko umugabo wanjye akinjira mu bintu by'agakiza ariko agitangira gukizwa na buri muntu agitangira gukizwa abafite morali y'agakiza ikije cyose abimva ari ikigeragezo akarwanisha akahubwo kugira ngo asengere cya kigeragezo agitambuke mamahoro nicyo kintu cyandokoye narakiza kuza hari amaze nk'imyaka nk'itanu hari mu gakiza simbizi gusa Imana byose ibifite impamvu kuko ni ikintu cyamuhangayikishije cyane ahinduka igitutsi ku musozi ahinduke mana yanjye ibi bibazo bikomeye kuri ubu ngubu hari nk'abantu babyara abana babo numvise ubuzima wabayemo ari ubwa buzima bwo kutagira ababyeyi hari nk'umusore ugenda akatera inda umukobwa aho hanze aneza akayihakana umwana ni nk'ubuye butumwa wamugenera cyane nk'iyo inama wamugira wowe rwose mana yanjye ndamugaya cyane amaraso ye njya numva abanyarwanda baca umugani bakavuga ngo ngutaze umukungu yima umwana kuko njya numva baca umugani arinda kwihakana amaraso yese azayo maraso azavamo igiki azavamo igiki ubu ngubu ndamugaya cyane cyane rwose na abantu bagerageza gutera abandi njyewe buriya uriya nubwo wenda nyuma yaje kwica umubyeyi we ariko yagerageje yari yagerageje nyine ntabwo yabuze ngo ubwo muteye inda washoshe igenda ubwo yambwira ati ubwo nyine tugomba kubakana urugo rero abantu batera abantu inda bakabareka mwa bantu mwe rwose bajye bagerageza kubafasha nimba wenda ari n'imenyetso bashaka bashidikanya wenda akavuga ati umuntu twabyaranye nabonaga akundana n'abandi bagerageze bashaka n'ibimenyetso bibereka ko uwomeje nubwo nanjye nicaye ntegereje ko uwo mwana nzamukuramo ibihembo by'amarira nagize nubwo bitakunze ariko mfite n'ibyiringiro byinjiye ko Imana ishobora kumuhindura ntese Imana yahinduye Sahuri yananirwa uriya wanjye ndacyafite ibyiringiro ndacyafite ibyiringiro ahubwo n'abasenga bakomeze bansengere bampa amasengesho menshi bansengere rwose yego ubwo wagusubiza muri ya myaka yawe 16 n'ikigiki kintu wahindura ngewe njye nsubiye mu myaka 16 kintu bita umuhungu mana we umuhungu wambwira ngo musuri we ndakurahe ntago namusura nta muhungu nasumva abakobwa bari hanze ahangaha abahungu bashuka ngo babasure niho have ibyo byose ko umuhungu utamusuye ibyo byose ntaho byava cyokora ubu ngubu ngo haje viziyo ngo umuhungu ageza mikoro haje viziyo ngo umuhungu basigaye bajya muri hoteli runaka bagasohokera ahantu runaka ariko nsubiye mu myaka yanjye 16 ndakuraye nta muhungu nasura mu rugo mukundana umva ntago yansura iwacu kandi akansura iwacu hari n'undi mubyeyi ahicaye tukaganira nkamuherekeza nkamugeza ku irembo namara kumugeza ku irembo nkamusezera nkataha nabyo nibyo kugenda tugahagarara mu muhanda n'amajoro n'ibigi musohokanye muri hoteli hakibazo ubwo nyine umuhungu we wamwemereye kwa gusohokana muri hoteli ubwo ibiraba byose uba wabyemeye uba wabyemeye ariko bibaye byiza umukobwa bakwiriye kurinda ubusugi bwe akitwararika nose nk'umwe nk'aba urabona kuri iki gihe abantu baba bagiye gushaka abasore cyangwa abakobwa bagiye kubaka urugo hari ikintu bita avance kandi numvise ko uri umurokore avance urantiri ngombwa ku bantu bagiye kubana wapi ndese agapfundikiye ko gatera amatsiko numara kugapfundura akaza bakagiteye ndamatsiko ako n'igihe cyo kumva niyo ibintu bizagenda neza oya agapfundikiye gatera amatsiko n'ese numara kugapfundura bizagenda gute ubwo nyine ubabaye igishoshwe niho mugera no mu rugo yagucyurira ngo warinda ukihangana kuko byose niwe ho wabyiteye yego nabita bikwiriye muri sosiyete nyarwanda cyane rwose akagoma yumva amatsiko none se ubundi reka nkubaze ubundi uramutse wamuhaye avance ugira ngo hari amashagaga y'abakigufitiye n'ese undi ko yaba kuzi ku munsi w'ubukwe abafite amatsiko yo kugira ngo akwegere nyine arebe n'uko umeze abakuzi n'ese abafite amatsiko y'iki nyine ko uba wapfunduye byarangiye n'ese ko umugore n'umugabo babana nta ayo matsiko mu gihe bamaze kubana arashira arega abagore n'abagabo
ariko hari abaremewe umugabo yararemwe turangije duturuka muri we tuva mu rubavu rwe rero niyo mpamvu dukwiriye kubana kare tugakomeza tukabana amahoro kandi mu buryo bwo kugira gute bwo gutunganya ijuru rinini kuko izi ngo twubatse ni ijuru ritoya itunganya ijuru rinini tumye twinjira mu bintu by'Imana izi ngo twubatse ni ijuru ritoya itunganya ijuru rinini ariko tuba twabyemerewe pasiteri yaturambuyeho ibiganza yadusengeye twemerewe ibyo bintu kubikora ariko abo ngabo ntago baba bari bemererwa kubikora kandi ibyo bintu bivamo n'icyaha gikomeye ubu ngo ufite abana bangahe ngize abana bane ah undi arimo umugabo umugabo muri kumwe mufitanye abana batatu yego kuvuze ngo ibintu bya avance ntago abari ngombwa o kandi mu buzima bwa waciye mu wabwiye ko wari mpfubye iyo ushakana n'uwo mugabo wawe ugasanga umwe muri mwe ntabyara urugero niwe kandi wo uri mpfubye wari kubyihanganira nari bo byihangana reka nkubwire impamvu nari bo byihanganira bundi ibintu byose iyo wirinda gutatira igihango ubundi iyo tujya kubaka tuvugana ko tuzabana mu bibi no mu byiza yego tuzatandukanywa n'urupfu tubyaye cyangwa tutabyaye yego tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Kristo aje gutwara itorero rero iyo ugifite icyo wamize urihangana kugera mpaka ari wowe na murumuna wa musigaye mu muryango umugabo wa ugasanga ntabyara ukihangana ati basi reka tupfe kubaho gutyo pe nari bubyihanganire kandi byo nkubwirana ukuri kuko icyambere uwo mwana ndamufite yego nubwo ameze gutyo oya ariko ndamufite noneho hariho nabatarigeze bababona kandi bihanganye kandi bubatse oya ni kuba yuba ukiri umukobwa utarabyara yego nibyo navugaga eh nkiri umukobwa ntarabyara eh Nshingiye ku gakiza k'Imana nshingiye nari bwihangane ko mutima ukomeye none se ubundi basogokuruza bacu bose niko babyaye ubundi ikintu twebwe tuba duharanira n'ubugingo kandi buri ubugingo abantu babutesha agaciro kandi ubugingo buri n'ikintu gikomeye ubugingo n'ikintu gikomeye ninkubwira ngo ubugingo n'ikintu gikomeye ikintu kiza rimwe mu buzima ntikigaruke bwa kabiri byibura ngo uvuge ngo kanisubireho ndebe ko cya kintu ndakibona ushobora uyu munsi gucuruza nkuko nahoze mvuga ugahomba ejo ugakora amafaranga akagaruka abantu bakakwanga ejo bakakugarukira bakagukunda ariko ubugingo ni rimwe ntago rigira irya kabiri bo mama hari igihe umuntu akora ibyanyiza agasubiza amaso inyuma anyiza akicuza wa mugabo wakubyariye umwana wa mbere hari igihe yigize yicuza bati mu umuryango muzambabarire mwagiye nko kumusura ntabwo nigeze mbibona bari abantu bari muri gereza rero ntabwo wapfa kumenya ikintu kibarimo kuko iyo umusuye aba wakuganiriza akakubwira ngo ubuzima ngo ni hatari ibintu nk'ibyo nyina ukabona rwose ukabona n'ubuzima none ariko se umuntu bakatiye burundu yahindura iki kugoma kwicuza kwicuza wicuza mu mutima wari ko ntaga bikubwira cyangwa se akaba bibwira abantu bahorana umunsi kumunsi aho turi kubasura kuri ya ni minota abaduha yego nta mwanya baguha ngo muvugana niho yicuza yicuza mu mutima we cyakabibwira abagenzi be ko nge ntago nigeze mbimwumvana yicuza ntago yigeze yicuza yuko yishimo umubyeyi we ntago nigeze mbimwumvana rwose nta nubwo arafata telefone byibuze ahamagare abavandimwe ababwira ati nawe yari impfubye ahamagare abantu bamureze bo ati ababwire ngo mumbabarire wenda usibye wenda nyine gusaba imbabazi ko ari byiza kandi gusaba imbabazi ko atari ubugwari yego urumva ko bitinya kubunda ari n'ibintu byoroshye ntago ari ibintu byoroshye ntago mbizi wenda yarabahamagaye ariko ngiye kubera ko ntavugana nawe nabo ntago mbizi ko ngiye naraciwe waciwe mu muryango wawe muri iyo miryango naraciwe none najyana iki se mbashyira umwana muzima se hakuma uko yameze kose ni uwabo none batabyemeye wamujyana ku ngufu kabwe none se mufate nge kumujugunyayo oya nuse nabasha kuzitura umwana mujye kumujugunya bigakunda ntago byakunda amahangane ko kuko wahuye n'igikomere gikomeye kuko umugabo yarakubyariye agije umva nyine bahise baguca mu muryango wawe
kuri ngo hari nk'umuntu hari umuntu ubu ngo udukurikiye ari kumva ubuzima bumeze nabi yihebye ni nk'iri jambo wamubwira rya mukomeza umutima jambo namubwira nahumure nahumure nyuma y'ibi byose ubuzima burakomeza byonyine nubwenda ubuzima babuncanga cyangwa bukagira gute ariko no kuba ndiho ndi muzima nkiri muzima njya guca niyo ncuro bigakunda ariko isaha y'Imana iragira umuntu agatabarwa yego byonyine no kuba narabonye n'umugabo rega yakabaye ncibwa bakavuga ati reka uriya muntu ni muri mutera mwaka hari n'ubu ura wapfa kumwiteza yego rero nahumure isaha yigeze umuntu aratabarwa mugabo mubonye umukeneye nari mukeneye yego nari mukeneye rwose n'ese njye nkubeshye nari mukeneye Ariki giye cyagira wowe n'umugabo wa mugashikana kumva wa muta? Oya. Ntanubwo nabitekereza. Azibwo ikintu cyatuma muta ni igiki? Umugabo utaranjugunye umwana wanjye ari kumwiba inkweto. Akisanga uko yagiye mu kazi akisanga ari karirirwa neje akazirirwa akisanga ku cyumweru atazajya gusenga kubera kubura imyenda. Uwo mugabo utarantaye icyo giye ikintu yankorera cyatuma ngambira ku muta ni igiki? Uramusanzwe ari kuguca inyuma. Ehe, ni ibibazo. Ariko nyine none se wakora ikize wakihanganuka rwubaka none kari byo byeze yego nibyo byeze gusa ariko biragatsindwa mu rugo wanje hazaguma igikristo ariko imana izabindinda ariko bireze bireze kandi aba mama benshi bahura nabyo kandi ubuzima bugakomeza yego mama hari umuntu ugukurikiye urukumva ubuzima wabayemo busa nk'ubuzima ya yaciyemo ashobora kuvuga ngo reka uyu mumama namubona gute angira inama ambwire icyamuteye imbaraga zo gukomera mu buryo bw'umutima n'umubiri kuko ndabona n'umubiri ntacyo ubaye yakubona gute yambona gute yego yahamagara telefone yanjye yego niyo ndashaka kubabwira 0 7 9 9 yego 23 600 40 yego bara no kuri WhatsApp iba no kuri WhatsApp iba no kuri WhatsApp mama ubu kwaganiriye hari abantu benshi bajye bumva ubuhamya bwawe bashobora guhamagara akakugira inama akakurumva ufite igikomere gikomeye nubwo so ugaragara gutya kuma ku maso nkaho nta kibazo ufite ku mutima ushobora kufite igikomere gikomeye umutima wanjye waraboze yego hari umuntu ushobora ya nimero utanze hari umuntu ushobora guhamagara akakugira inama mukaganira kwa buraye umuntu agafite umuntu baganira igikomere cye kigenda gishira nikube butumwa wagenera nk'abakunzi bazino cano zose bari kugukurikira tugana ku musozo unadusengera dusoza icyambere yego nabagira inama ko bajya bagira urukundo bagakunda buri umwe wese kandi ugakunda umuntu nta kintu umukurikiyeho yego nta n'icyo umucaho kandi abantu bagafashanya bagafasha abandi bagahumurizanya kuko iyo uhumurije umuntu arakomera kabone naho utagira icyo umuhari kugamuhamagara kumubwira ati komera nk'ubu nkangira urugero nta muryango ngira naramaririje pfo narugoze nahoze mbikubwira nta mabukwe na data bukwe nta mama nta papa ntaki ibintu byose nta musaza wanjye naki ubese ibintu byose biri cyambere ni urukundo kandi iyo uhumurije umuntu buryo arakomera kandi iyo wavugishije umuntu akamara kumva ko hari abantu bamwitayeho arakomera niyo mpamvu abantu bose nababwira ko bakwiriye kugira urukundo yego udusoza dusengera tugana ku musozo reka dusenga imana mana turagushimye tugushimiye ko wabanye natwe tugushimiye ko waturengeye mu bihe byatambutse tugushimiye ko watwimanye Kristo tukaba tugeze amasaha duhumeye ku mwuka w'abazima n'ushimwe akanya nk'aka twe turi imbere yawe mwami Imana nyiringabo dutanze ubuhamya kandi Kristo hari benshi bashobora kuba barakomeretse nkanjye bakaba bafite intimba bakaba bafite umubabaro reka ubomore inguma reka ubagirire neza kandi Uwiteka nitwumva abantu bagushima bavuga ko nabo bahumurijwe bagakomera tuzagushima urakoze kuri umubyeyi wacu kandi kurakomeza kuturengera mu izina rya Yesu amen.